ufite ubwenge cyangwa ntabwo ese baby hari ikibazo nawe urahahu cyane ari mu ngaguza tumva imbere cyane se n'ubu mbona kimeze nk'igifite ibibazo tukivugishe se humura mubyeyi humura ukabyara madame none se binagenze bitera arapfuye se bigenze bite yewe yakurebwa yazabivuga ayengera kukomeza ukuri ufite ubwenge cyangwa ntabwo ese baby hari ikibazo nawe urahahu cyane ari mu ngaguza tumva imbere urambaye ikibazo mfite kandi nta kibazo mfite nta kibazo ubwo baby igihe tumaranye kweli baby nawe imbere none kogasabye barabavuze ko nabi se none hari ikibazo dufite iyo basaga nabi bikanagaragara none se ubwirega ubu nacanzwe ntabwo mbizi iki wacanze baby njye nta kibazo mfite byose ese wowe nta kibazo mfite cyangwa wowe sinzi ikibazo ubu ndi kukureba nkumva nagira inshinzi y'umukobwa we umugabo iri iki inshinzi y'umukobwa muri turushyira ungana gutya ariko shari kanze nanjye nkwereka byagenze bite kambere hagurishije amutanga agapira nako nshaka kuza agapira keza nako ndagakuramo ariko harakaba yinjije i Kigali ko umupira ndawutsindiye telefone ndayitsindiye ariko injiji ziragwira reka nze njye kureba ko utu nabaga
ndakuramo make ariko si uyu munsi ndamwira hera umunsi ndamwira he ko ubona amafaranga agiye kwicara nze njye gushaka andi mafaranga ndebe ko nayabona umva bose byagenze ute nagiye muri botike umuntu araza arampandika arambwira ngo amuhe igifuka nari ngiye gukora akazi ko mu rugo umuntu arampamagara ndangije mu telefone nta muntu muhuye afite ibikapu bibiri koko uzi Kigali uracyafite ubwo bwenge koko twari turi kumwe hariya ndangije aratuka ngo ntuje kuntu none se wowe wakimuhereye iki wowe wakimuhereye iki none bugiriye none se sister we uraguma ahangaha ntabwo uragenda ntabwo nararana n'abahungu ntabwo warana n'abahungu bishoboka ubwo yo guma aho ngaho nyine ufite ukura guma aho ngaho kandi ureke nyine wigendere yo guma aho ngaho ibyo kurira noneho birarangiye nanjye njya mbara kwa bakobwa mu Kigali babaye niba ari akazi kose ngiye kugakora ubu ngiye kuba karume mu mujyi nta muntu uzongera kumbeshya nanjye ngiye kuba sireyi nk'abandi bose bose babona ari inyuma ndahafite imbere ndahafite ese biriya byo ntekereza ntabwo nanjye Ramadan. Ramadan. Yewe. Umudamu yaba yagiye ari mu nzu yasinziriye bite? Ramadan. Yewe. Ntabwo rero wanjyanye ariko ibyo nagiyemo nagize ikibazo. Nyingurira ndakubwira uko byagenze. Wari rwose ikingura ndagutekereza uko byangendekeye nawe byakubaho sibyo? Oya nta mpamvu yo kurara hanze ariko si uko ubizi byajyaga bibaho ngo bibe wenda ari insubira niko uyakingura rwose
nawe oya mbanze ntabwo nagaruka basi tuzasubire yewe madamu none se binagenze bitera apfuye se bigenze bite yewe mbonye noneho none se umuntu twarimo tuvugana none ararukiye ararumize bize bite se ndaye inyuma y'urugi najya njya mu kabari se ngo ndajya no agahenda kugatura mu kabari none ndabigirana ni ishyano mushije rega abagabo twabonabona ngiye kurara ndari irondo se ngenda mu nzira mu muhanda niyo hafi haba ari mu rusengero mba ngiye kwirarira no mu rusengero